Imyitozo ya Rayon Sports uyu munsi witabiriye iri gutegura imikino y'ubutwari, wayibonye ute? Ni ukuvuga ngo iyo bavuze ubundi ikipe y'Abanyarwanda, bumvamo ikipe y'Abanyarwanda nyine, n'Abanyarwanda bose ni Rayon Sports, n'abandi bose bari Abanyarwanda, ariko aricyo bita umwihariko. Niyo mpamvu ubonye imeze neza, ariko ngewe nshimishijwe no kubona ari impinduka zabaye. Impinduka zihe? Sinzi nawe warebaga, hari abakinnyi bashyashya baje kandi bakinnye neza. Icyo ni ngewe nakwifuza ku giti cyanjye, uko nabonye barimo gukora. Wenda ngewe hari abakinnyi bashobora kuza muri bo bakatubeshya, ariko umukinnyi mubonera kuri match, ntabwo mutega imyitozo. Mbonye barimo gukora neza, kuko kuvuga ngo igikombe turimo gukinira kubera ikipe y'Abanyarwanda nyine, igikombe kijya mu Banyarwanda. None se uko wabonye warusha abasanzwemo ku buryo Rayon Sports yabasinyisha? Ntabwo ari icyo kibazo nagisubiza nonaha. Gusa akantu kashekeje mu kanya, mbwiye uriya wari wambaye nimero 8, wowe urusha uyu, undi ahita avuga ngo hoya. Urumva ko nabo Ubabwiye mu ruhe rurimi? Mu Kinyarwanda? Mu Kinyarwanda. Kandi nawe nahise avuga ngo hoya, asubiza mu Kinyarwanda ngo hoya. Nanjye ibyo birantunguye. Ndabaye se bari basanzwe mu Rwanda cyangwa birabatunguye? Kuko mbwiye bazamutse bashuriranye hano, bari mu kuzamuka, ndavuga ngo wowe urusha uyu, undi ahita avuga ngo hoya. Uriya mureba niwe umbwiye ngo hoya. Ariko birashimishije. Ni ukuvuga ngo iyo ugeze mu Rwanda uhasanga umutekano, ugasanga ibyiza. Niyo mpamvu nabo bahita bisanga mu byo barimo gukora. Igikombe cy'ubutwari rero na Rayon Sports n'amakipe bahatanye ifite abandi kugitwara. Igikombe cy'ubutwari, akarota kane karakamira. Buri ubutwari na Rayon Sports, wenda mu ikipe turi mu guhangana, njyewe ntabwo wenda navuga ngo ni ukubasuzugura, ariko ni abana b'ejo bundi. Duhereye kuri AS Kigali, urabizi, kuri umutekano, polisi, umutekano uri mwiza, ariko mu kibuga itangiye ejo bundi, mwese turabizi. APR turabizi ni intwari, yakagombye kuba nayo yagombye kugitwara, ariko nta musirikare ukina mu kibuga. Niba nta musirikare ukina mu kibuga rero, umupira ukinirwa mu kibuga, ntabwo ari bya bindi wenda Christian avuze ngo umupira ukinirwa mu cyumba ngo cyangwa ibi n'ibi. Niba ari mu kibuga ni abasivili, twese turi abasivili. Ahubwo ikipe y'Abanyarwanda cyangwa ikipe twese twisanzuramo tuyibone itwaye icyo gikombe. Impamvu njye mfite icyizere kuri Rayon Sports, twebwe ntabwo ikipe ya Rayon Sports aka kanya wavuga ngo niyo yaguze neza kurenza andi makipe, ariko ifite ikintu bita ishyaka. Kandi ishyaka, iyo ushaka ubutwari, ubutwari muratabarana. Ubwo butwari ni ukuvuga ngo ni ikipe dushaka ubutwari, ni njyewe, ubutwari ni wowe. Ubwo niba komite irimo kubwira abakinnyi koresha ubutwari utwara igikombe. Hanyuma kuri shampiyona? Shampiyona y'urucabana, kandi mbanza no kwisegura ku Banyarwanda bose cyangwa abareyo bose. Twahuye n'ibibazo, tukubitwa n'ikipe bita Mukura. Nyuma ya Mukura tumva ngo ihene ngo yafashe mucoma amugiye, nabwo twumva ngo nyirakabari nawe yagiye. Ariko nyirakabari icyo yazize, ngo ihene yari icyuma cya mucoma, kuko mucoma niba yari yapfuye ni cya cyuma cyagendeyeho. Ubwo urumva ko ihene yari icyuma cya mucoma. Maze kurya icyuma cya mucoma, ayiteza urukwavu, urukwavu rukuramo amaso, rufata nyirakabari rumukama amaso, birangira rumwishe. Ubwo nta kibazo njye nagize kuri shampiyona, kuko n'ubundi baje bazi ko bagiye gukuramo ya manota 5, birangira ahubwo n'ubundi ya 5 akomyezeho. Ahubwo kugira ngo ubyemere, ukuntu bapanze shampiyona yo mu Rwanda numvise bitunguranye. Njye nari nzi ko tugiye gutangira uko wenda tukavuga ngo uko bari babidepashe aka ariko bikomeza, none babihinduye. Ni ukuvuga ngo niba nzahura wenda na Musanze, nakagombye guhura n'ikipe yatsinze, nkayibwira ati twari turi mu majyepfo kandi ni ku gicumbi cy'umuco, muradusuzugura, mufata ikipe by'ibigugu murabikubita. Kandi koko ni ikipe cy'ibigugu. Sinzi niba mwese mwemera ko Rayon Sports na APR niyo makipe akomeye mu Rwanda, niyo mpamvu atarapfa bigerageje ikajya isenyuka.